Mbere y'ibyo byose, ni iki G Taff yaririmbye gishobora gutuma ujya kubaza RIB niba yaramuhamagaye? Erega sinzi impamvu Yaririmbye iki? Sinzi impamvu uri Ariko kunjyana mu byo yaririmbye, nakubwiye. None se wagiye kubaza RIB yahamagawe, ahamagazwa kubera iki? Ndetse njya sinagusobanurira. Yakwiye gusobanurira. Kugeza n'ubwo ufata indirimbo ya G Taff ukayigereranya Yari afite n'ahantu ikintu Zeo Trap Oya, atukana urambeshye. akanda. Hano waravuze ngo ko mwahamagaje Zeo Trap, Rindira. ngo Kandi ibyo bintu umuvugizi wa RIB akahita akubaza ngo Amaze nose ngo nawe murajya ngo muhamagaze. Kiriba, amaze Nyine kubisobanura. ndimo ndakubaza. Abimbajije namusubije. Ni iki yaririmbye gituma ajya muri RIB? Mfite ibiganiro birenze kimwe, bibiri, bitatu, abantu bamubaza ati: "Ariko se koko Warahamagajwe? inzego zaraguhamagaje?" We agasubiza We Ihereyo. buri gihe akabikwepa. Agasubiza ko batamuhamagaje. Akavuga ko Ndabizi, akavuga ati: "Ngende umunyarwanda ndatuye, nibampamagaza." "Nibampamagaza nzita." Hanyuma se igisubizo Yego. ndahari. Hanyuma se ikindi wabazaga? Balance, Balance. Nase njye Balance y'iki? Ndetse nakwizera ibyo umuntu yavuze kuruta urwego. Balance y'ubuyobozi. Urwego rwakuga ko rutanamuzi.